Yesu yapfuye agatanga amaraso ye kumuti wicha kwa Yesu munyabyaha wese kwihana no kubabarirwa ibyaha ndetse no kunesha byose. Gituma duhora mu byaha kandi umuti waratanzwe ku rugero rukwiriye muze twihane twegere intebe y'ubuntu ntitudatinya dore ibiganza byebye rangwa twakire. Niki gituma duhora mu byaha kandi umuti waratanzwe ku rugero rukwiriye muze twihane twegere ubuntu ntitudatinya dore ateze ibiganza byebye rangwa twakire. Yeah.